Wiyeranje ushake amafaranga atunga urugo. Niwibeshye ukampamagara, niwibeshye ukampamagara, nimva i Butare, uru rugo nzarugutwikira. Ahubwo reka nkubwire rero ikintu cyiza, kangura nyikubwire, turajyana. Amafaranga Icyo urayafite? Uzaza urya, natwe tuzaza turya, kuko ntabwo dusiga hamwe uru rugo dusigiye 5000. Uranabikesha mbese amabere. Nose reka nkubaze, ubundi imyenda ya 200 iba ari ingahe wowe? Ubundi imyenda ya 200 iba ari ingahe? Njye nanga abagabo rero baba nabo batazi kwita ku bagore babo. Umva rero, sibyo? Ngwino tuvugane neza, dupange. Ubu ndagiye. Ngiye se kandi? Ubu aka kanya tuvugana ndagiye, urumva? Sasa rero dore ukuntu ibintu bimeze we, mbega ukuntu Imana igira neza bya danger. Nari maze iminsi ndi kudiringa akaboro, ni akaboro nshaka kuzakoresha muri deal zanjye, ariko kugira ngo nzakabone nashakaga amafaranga. None mbonye ikiraka, ngiye kujya gukorera i Butare. Sibyo? Ngiye gukorera i Butare kandi tuzamarayo iminsi 4. Niyo mahirwe ngeze. Nibazaga ahantu nzakura amafaranga 800,000, nakubise umutwe hirya no hino. None akabororo nzajya nkoresha mu kazi, mbonye ikiraka kandi ndabona amafaranga afatika. Rero sasa ndashaka umanagura ibyo inkweto, undebere na ya bag yanjye, sinzabona yisize, urumva? Ubu ngiye guhita ngenda, sibyo? Aka kanya se? Ndagiye ubu déjà, abandi turakubitanira Nyabugogo, tuhita Ese tugenda. Biragutunguye? Ntabyo wari usanzwe uzi? Nyine njye nari nzi, bari barambwiye, hari umuntu warambwiye ko hari akadeal dushobora kuzakora, ariko ntabwo yari yaramwamfira uyu munsi cyangwa niba nza bizashoboka. Amamagara mu kanya ahita ambwira ngo nenze tugende. We rero ikintu gisabwa ni iki? Dore nta yandi mafaranga, urabizi nari mfite amafaranga 5000 nari mfite, naranyaguhaye nimugoroba uhaha, sibyo? Yego. Noneho uze kuhita uhamagara mama wawe, sibyo? Kuri ya gahunda y'amafaranga naguhaye, tuzi ko cyajya bamwe mu 200,000 ngo ugurize mama wawe. None uze guhamagara mama wawe, sibyo? Umubwire kohereza amafaranga, umwemerere kuyakoresha muri iyi minsi, n'ingaruka nzaza nzanye ayandi, sibyo? Dore nta yandi mafaranga mfite. Mama wanjye se ndamutunguza gahunda y'amafaranga? Ahubwo se ntiyakaba yaraguhaye? Wambwiye ngo araguha mu minsi 3, hashize icyumweru kirenga. Ese ubwo amafaranga ntiyakaba wenda yategereje ko ari wowe umwibutsa ngo ayaguhe? Reka reka, mama nta ibyo ababizi abanabizirikana. Mu gihe atarayampa ntarayabona, kuko ayabonye yahita yanyoherereza. Wijya gute? Nyine oya, biroroshye nyine, muhamagare umubwire ko ufite agakirije k'amafaranga kandi ko ntahari. Mujye umubwiza ukuri, ariko si Oya, naba umubwire. ngiye gusebya umugabo wanjye, kandi abizi ko ntajya mbivuga. Ntabwo namuhamagara amubwira ngo nayame, azibwiriza ayame. Reba ukuntu bigenza. Reka ndebe inkweto. Reba ukuntu bigenza, baby. Reba. Baba, ngwino hano nkubwire, reba. Bigenza gute kundi ko nta mafaranga mfite? Ikarita ntiri hano. Ntabwo uzi ko amafaranga ya nyuma ari wowe wayakuyeho tujya kugura imyenda y'umwana azagera ku minsi ye mikuru? Hari ayandi mafaranga mfite? None se bari baduhemba ukwezi? Umushahara wari waza? Amafaranga sinyakure. None se chéri, none se ubwo uragenda nta mafaranga udusigiye yo guhaha? Kandi amafaranga ahari, mama wayafite. Mama se namutunguza icyo kintu? Ok, biroroshye. Ngiye ma telefone, muhamagare mubwire ko ya mafaranga akenewe, hanyuma yakoherereza. Nta nubwo yirirwa yoherereza nyina, ndahita amubwira ati niba uyafite yoherereze madamu, ngenda agiye. Hari urumva ikibazo kirimo ari ikihe? Chéri, umva rero nkubwire, tureke no gukomeza kuvuga ku bintu byinshi. Kaga telefone gato kari hehe? Chéri, aba ari kumuhamagara. Nyine telefone. Nyine ndashaka kumwibutsa. Telefone, oya, mva nyine nkubwire, mva reka kumuhamagara, mva nkubwire. Njye reka ngusobanurire, amafaranga mama yarayampaye. None se ubwo wari uri kundikodinga ikimana? Ubu umwanya wose umaze ndikodinga, uzi ko mama amafaranga yaguhaye? Ngaho reka ngende rero. Nta n'iminsi ingahe, umva nyine nkubwire, nta Ndebera n'iminsi bag. ingahe ishize yabaye amafaranga yarayampaye, ariko nyine narayakoresheje. Ariko ujya ugira ibintu byo gusetsa. Umva nkubwire, nigure, ndebera bag, ndebera bag n'inkweto. Zukuri kutari gushaka kunyumva, amafaranga mama yarayampaye ariko narayakoresheje, nta n'amafaranga na make asigaranye. Ngo nta make? Nta mafaranga na make asigaranye. Areka rwose, ngo avuga uvuye aho ngaho. Man, ntukajye ukunda burage sana. Hano muhamagara ubwo mubwira. Yarayamaye, ariko uretse ubundi gukubeye yarayamaye ndayakoresha. Ntuzi ubwo Ese igitumva ko ni amafaranga ari ayanjye, wayakoresheje nkanjye? Amafaranga yawe se siyo yanjye? Oya, oyitonde, uyanya akaba warayangujije, urambwira ngo mama wakugujije amafaranga, bivuga ngo ubwo agomba kuyansubiza. Aba yitwa ayawe n'ayanjye iyo ari wowe uyashaka. Nari naguha amafaranga nkayakubaza se? Nyine mama yarayamaye, njye ndayakoresha, kandi nayakoresheje inyungu zo muri uru rugo. Inyungu se wakoresheje utambwiye ni izihe mpamvu? Ntese reka nkubaze, iriya myenda na ziriya nkweto ejo bundi nazanye, nabizanye mu mafaranga nkuye, wumvaga se ko nyakuye? Oya, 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 wikinira amafaranga yanjye uzanamo imyenda n'inkweto. Imyenda n'inkweto ntibiribwa, nta nubwo bikoreshwa. Mbwira ibindi nyine, mbwira ibindi nshobora kumva nkabyumva, ariko iby'inkweto n'imyenda no. Amafaranga. Mama we koko yarayaguhaye cyangwa turi gukina? Mama yarayampaye. Rero iriya myenda nayiguze Ko iki? yayaguhaye, ntumbwire ko yayaguhaye basi. Nose Mwajya sinayaguze? kuyansubiza. Njyewe nabonaga kubikubwira utatuma nigura iriya myenda, kandi narayishakaga. Rero naguze iriya myenda n'inkweto kuko nabonaga nta myenda asigaye mfite. Yesu Kristo, ku igare rijya muri paradiso. Rero uyu mugore agiye gutuma induru zivuka muri uru rugo. Mbabarira wituma nsiga tugurutse muri uru rugo. Reka ngende amahoro, njye mu kazi, wiyeranje iyo minsi 4 ukoreshamo amafaranga, kandi ndabizi azanasaguka. Nta mafaranga Ntabwo buri afite. munsi. Nta n'ayo mfite. Yewe, nose ndakubwibeshya ngo narayigurije imyenda, nayiguze imyenda n'inkweto. Uzanana nasutse yose nayaguzemo imyenda n'inkweto. Bimbwire neza. Nzube, waretse utankubita. Ngwino, ngwino, hagarara hano, hagarara. Buretse wumva. Be, waretse utankubita. Buretse nyine tuganire nyine nk'abantu bakuru. Uri umugore nzi nubaha, ntabwo wari wakora ikosa n'iri na rimwe mu buzima, ariko ukajya umva n'imikino ya nyoko. Wandetse koko, wambabariye, wambabariye. Mpereza amafaranga. Wambabariye, nayo mfite yose nayaguze Mpereza imyenda. amafaranga. Yose nayaguze imyenda ariko. Ariko reka nkubwire, kandi uratuma mvanga. Yose nayaguze imyenda. Mpereza Bebe, amafaranga. nayaguze imyenda, ariko ndaguha amafaranga nkwiye cyangwa kugura imyenda ntabwo nari nyikeneye, kuko ubu wundi wakumbona wasaze uri kunkubita gusa. Urumva izishyu umpaye wowe, ntabwo imyenda se nari nyikeneye? Wumvaga se ko iriya myenda nayiguze amafaranga avuye he ubundi? 200,000 byanjye we! Hanyuma reka nkubaze, murarya iki rero muri iyi minsi, ko nanjye nta mafaranga afite? Mfite amafaranga 5000, niyo yonyine, kandi 5000 ni umunsi umwe gusa. Urumva muri iyo minsi yindi tuba turimo turarya? Umva nkubwire. So wandetse ukareka kunkubita wowe, urwama unkubita wowe. Mbega urongera kunguta, turabonana. Wandetse ariko, ngwino hano nkwereke, ngwino. Noneho urongera kunkubita. Urabizi icyo unteye? Ndatuje, ariko ntabwo nakoze amakosa. Imyenda naguze nari nyikeneye, amafaranga yawe niyo yanjye. Ikosa nakoze ni irihe? Ni irihe kosa nakoze? Reka nkubwire. Urankubita kandi ndakumena. Reka nkubwire, sinzumve n'umunsi n'uyu n'umwe umpamagara umbaza amafaranga yo guhaha, kandi wiranje urugo rukavaringa. Nk'uko wafashe amafaranga ukayagura imyenda utambwiye, ubwo wiranje n'iyi minsi ushaka ahantu ukura amafaranga utunga urugo, kandi nta kintu Ubwo rero natwe tugiye Ntaho gupakira nta tuze byabaye. tujyane nawe aho uzazirara, kuri tuzaturara icyo Kandi urya tuba ntukajye ukunda kuzana ibintu buraga. Ntabwo ari burage. None se Ushobora kubura, ariko umwana wanjye ntabwo yabura. None se turabisiga muri uru rugo? Wowe 5000 wowe wabisigira umuntu Ibyo ngibyo akagira ntabwo bindeba. Pfa kuba warabikoze utambwiye, waravuze iyo myenda, niba wumvishe aricyo kijya mbere cyane. Akibaza ukuntu ugira ubwenge buke mwana. 200,000 nyakure ku ikarita, hasigare 15,000, ubibona ko nta kintu gisigaye kuri iyi karita. Hanyuma amafaranga naza, ntunagire ubwenge bwo kuvuga ngo reka basi nsubize wenda n'iry'itanu ryaduka varenga n'itemu. Byose urayafasha, yo bagusubije yose uhise ugendera kuri Ako se reka nkubaze ubu. Uranabikesha mbese amabere. None se reka nkubaze, ubundi imyenda ya 200 iba ari ingahe wowe? Ubundi imyenda ya 200 iba ari ingahe? Njye nanga abagabo rero nabo batazi kwita ku bagore babo. Njye ndagura imyenda mwe nabo bikaba ibibazo. Nase nzakora iki? Njye nzabaho ntambara niba utazi kwibwiriza ngo ngurire imyenda? Ngwino hano ubundi. Ahubwo njye mpereza ibyanjye, mpereza bag ya bag iri he? Sha mwana, ubwo ndabizi uri gukina, wasanga uri no kunkinisha. Mbe reka nkwereke rero, reka nkwereke ko ibi bintu nta kosa nakoze ririmo. Reka mbanze mbikwereke, mbanze nkubwire. Reba hano nongeye kubwira, nta kosa nakoze ririmo. Kuba naraguze imyenda nari nyikeneye, kandi ntujya wibwiriza ngo ngurire iki, ntujya wibwiriza ngo ngurire imyenda. Uri kumva neza? Wowe kugura imyenda urumva ari ikibazo? Wandetse, wowe wandetse. Umugore w'incike. Wandetse. Kandi ndagukubita. Wandetse njyewe. Urambwira ngo Urashaka ko ngenda ngo dushwana? ndishege, nta soni ufite? Mbwira mbikwereke se. Wowe iyeranje. Wowe urambwira ngo ufite irihe kosa? Ndagukunda. Ndiyeranje sinye amafaranga nyakoreye, naguze imyenda niyo yose nayakoresheje. Imyenda naguze, urabizi, imyenda nta mwenda n'umwe uri munsi y'40,000. Naguze imyenda ingahe? Yose yarashize. Ndetse ubu uzarya imyenda? Nzayambara. Ubwo reka mbanze nkubaze, ubundi bucucu bwawe ko waguze imyenda y'umwana iri he? Iyo umwana uzaba amafaranga ukwayo njye kuyigura, nabanje kugura iyawe. Abagore b'ibipfapfa bro, gufasha uragiye ugura 200,000 uguramo imyenda yawe, ntiwaguramo n'umwana na kimwe. Umwana nzamugurira ukwiwe. None se ubundi umwana ni kuva ku wa kangahe iyo nagiye kwigura we mugure? Ahubwo se uranshaka iki? Ndakura se nyine, njye uranshaka iki? Uranshaka iki? Uranshaka iki? Nagusubiza. Wiyeranje. Nakoze iriya kosa Reka nongere rituma mbikubwire, mbigusubiremo: wiyeranje, ushake amafaranga atunga urugo. Niwibeshye ukampamagara, niwibeshye ukampamagara, nimva i Butare, uru rugo nzarugutwikira. Ahubwo reka nkubwire rero ikintu cyiza, kangura nyikubwire, turajyana. Amafaranga Icyo urayafite? uzaza urya natwe tuzaza turya, kuko ntabwo dusiga hamwe uru rugo dusigiye 5000. Ibyo turabyumvikana? Nizere kuri kubyumva neza, urabyumva neza no kundura. Uradusiga muri uru rugo ku 5000? Si 5000 uyatugaburira? Mbwiza ukuri, ngiye kumbwira ukuntu 5000 biri butugaburire. Umva, wenza nayo imikino mwana, ahubwo genda unzanire ibyo twavuganye, managurira inkweto zanjye, umereze bag nigendere. Iby'ibihumbi 200, ibyo ngibyo uriyeranja burya. Ubwo ko nta izi ntoki ubuneye, uzi ko wambabaje? Reba ukuntu wamvunaguye amatama Reka yawe. nkubwire, ubu ngubu ndumva ndi muri mood yo kurakara, ariko nakuvuga ko ngiye kugenda, ndavuga nti reka ntasiga nsenya urugo, reka nigende. Ni prank, chéri. Ibyo bya prank ntabwo nshaka kubyumva. 200,000 byanjye ubwo biri he niba ari prank? Ni prank nyine. 200,000 byanjye biri he? Mama, ntabwo ari ayawe. Ngo iki? Iki? Mpereza ibihumbi byanjye 200 nza nawe. Nyine mama, ntabwo mama yambaye 100. 100 100 riri he? Riri kuri konti. Ese nta nubwo ujya ubona SMS y'amafaranga yashyizeho? Niko ntayo nabonye nyine. Genda urebe, ariho Ubwo pe. se ndumva ndi kukubaza ubusa. Ntayashyizeho, chéri, nta n'100 nakuyeho pe. Mama yambaye 100,000 mpita Shamani, nyashyiraho. ndebera imyenda yanjye. Kuzi uko bizara Ndebera wigeze inkweto hari igihe numve noneho n'ibice. Amafaranga waba wampaye ngo unyagurize mama koko, naza nkahita nzana ubwo bugore? Urajya uzana ibintu by'imikino mwana. Ako si kahita simba nzi amafaranga ari ako. Noneho no komera ko ari prank bibaye ikibazo. Ako prank, ako be, kuki nsigaye nkubwira ko ari prank bikaba intambara? Guys, prank zanjye zisigaye ari intambara. Ndavuga ko ari prank bikaba ibindi bindi na nyuma ya prank. Ibuka ukore subscribe ya Redodo wanyu nk'ibisanzwe. Ciao ciao.